Yes. Mumeze mute nshuti bakunzi ba Puzzle Pro TV aho muri ya 93 mudukurikiye. Ese ibintu biri kugenda neza cyane. Reka twizere ko meze neza cyane by'umwihariko muri kwenda muri usha kuryerwa n'ibigano bitandukanye. Tubategurira tukabagezaho umunsi kundi. Ntabwo tuzigera duhagarara, ntabwo tuzigera dutezuka. Kubaha amakuru nicyo cyamere niyo ntego yanyu, ariko kandi turabigisha tukanabasusurutsa byose bikagendera hamwe kuko byose biruzuzanya kabisa. Nta na kimwe kigomba kubangamira ikindi. Wamaze gukora subscribe se niba utarayikora utegereje cyane kuri Puzzle Pro TV n'umuryango mugari. Mwese mwamuhawe ikaze tereka kugira ngo tujye tubana umunsi kundi mu biganiro byacu bigiye bitandukanye. Ikiganiro cyacu kibonye ukora kuri like, urakilikinga ibitekerezo byanyu hasi muri comment mba mbitegereje. Mujye mujya mu mutereke mu rwose umuntu adukebura mutubwire uburyo twarushaho kunoza akazi n'imirimo dukora, uburyo tubasavinga birushaho kugenda neza cyane. Tuve mu nteko rusange kipe Rayon Sports yabereye kuri Stade Amahoro yavugiwemo byinshi. Ese uribaza ngo bihagaze bite? Kwinjira bizabite bite? Se ekipe imaze gukoresha angahe? Se injije angahe? Byose Perezida Paul Muvunyi amaze kuba biva imuzi n'imuzingo. Ariko se abakinnyi bo biteguye bate? Bihagaze bite? Byose ndabikuzaniye mu kiganiro kiraza kuba ari kigufi ariko kitari na kigufi cyane, ariko gikipinza amakuru yose. Buri mukunzi wese w'ikipe ya Rayon Sports, buri muri wese akeneye kumva kabisa ahangaha bahita kuri Puzzle Pro TV. Derby yahumuye. Nkubwire ko ibizavamo byose, ibizahabera byose ahangaha kuri Puzzle Pro TV. Niho muzabikurikirana neza cyane muri Sports muratuzi. Simutuzi se. Iyo uretse ko twe tubacangamo inkuru zose zigiye zitandukanye, entertain tuba turabintertaininga flash sana Sports twahagira byo. Tuba turi babi cyane twikiramo n'amagini niko bajya bavuga. Ngo turahagira tukikiramo n'amagini, ariko ubwo icyo biba bisobanura n'ubwo ngo turahagira tukabikora flash sana. Hanyuma Rayon Sports yakoze ikiganiro n'itangazamakuru cyangwa se n'abanyamakuru cyasobanuye byose ku myiteguro ya 1000 Hills Derby. Niko iderbi ya Rayon Sports na APR bamaze kuyihereza izina, iteganijwe kuri uyu wa gatandatu tariki 7 kuza 2024, ikaba izakinirwa kuri Stade Amahoro. Hanyuma cyo bamenya nuko ikiganiro cyayowe n'abayobozi ba Rayon Sports barimo uwitwa Paul Muvunyi. Uyu nguyu ni umuyobozi w'urwego rukuru cyangwa se n'umuyobozi w'ikirenga cyo twita Supreme, niwe twavuga ko abumbati ibikorwa byose by'ikipe ya Rayon Sports kuva kuri Rayon Sports Board ukamanuka ukagera kuri Rayon Sports Association. Abayobozi bose niwe ugenda abaterekaho kabisa. Hanyuma yari kumwe n'uwitwa Tade Twagira Yesu, uyu ni umuyobozi wa Rayon Sports Association. Hanyuma yari kandi uwitwa Claude Mushimire, uyu ni umuyobozi nshingwabikorwa wa Derby kabisa, niwe bahaye. Uyu Claude Mushimire niwe nyir'imishinga yose ya Rayon Sports, niwe umugenda asobanura ni Mr. Madokima. Niwe muntu ubugenda na madokima agenda n'igikapu. Niwe muntu wiza wa mushinga wa Rayon Sports wo kugira company, ari mu bawu designinze. Mbese Claude Mushimire ni imwe mu manwa zikomeye cyangwa se numwe muri basoma mbike bakomeye bazafasha ikipe ya Rayon Sports cyane cyane kuri iyi ngoma ya ba Paul Muvunyi ndetse na Thadeo. Ubwo ntabwo twibagiwe ba Gacinya, ntabwo twibagiwe ba Rwagacondo, ntabwo twibagiwe ba Munyakazi Sadate burya barahari, ntabwo twibagiwe ba Uwayezu Jean Fidele, ntabwo twibagiwe ba Pro Superi, ntabwo twibagiwe. Ni benshi. Iyi ni ikipe ya Rayon Sports iyoboretse kandi iyobowe n'abagabo b'inkorokoro, ba nyirayo, ba nyiri ibintu, aho abantu bose bavuga ati mureke ikipe igarukane ba nyirayo. Bamwe bakavuga ati se ba nyirayo ni bande? Ati nabayishinze n'abayihanze. Ariko twavugaga ba nyirayo, ba nyiri ibintu, dore aba bagabo nibo twavugaga waze wa baraza ibikorwa bari gukora. Iyi derby bateguye ni derby navuga ko bateguye ku rwego rudasanzwe, bitandukanye n'uko izindi derby zose hano ku butaka bw'u Rwanda zigeze zitegurwa. Amafaranga araza kuba ari muri iyi derby ni amafaranga menshi atarigezeho muri derby, yaba kwinjiza abafana bazareba iyi derby n'abafana benshi bazaba batarigeze bareba iyi derby. Ibikorwa bitandukanye biri gukorwa ni ibikorwa bizaba bitarigeze biba ku yindi derby iyo ariyo yose. Niyo mpamvu tuvuga ngo ibintu byabonye ba nyirayo byo, tukavuga ati ibintu byagarutsemo ba nyirabyo, tujye tubyumvikanaho twese tubyumve kimwe, ntihagire uvuga ko wenda hari abahejwe. Bose barahejwe, ariko suraje urinduzanya iki? Igitekerezo nye muri ekipe ya Rayon Sports ni ikihe? Kirayikurahe, kirayigezahe? Ese kirubaka cyangwa nicyo gusahurira mu nduru?
ndakeka ko abariyo bavukuri abariyo banyabo mu maraso munanifuata hayi mareka twirukanye cyane turebe ibitandukanye byavugiwe muri uyu ina iki kigano nitangaza makuru kabisa nari inkozi barango muri inama inama nayiraza kuba kumugoroba ariko iki ngiki cyo cyari kigano nitangaza makuru iyi ntabwo ari inama ni kigano nitangaza makuru ni ibintu bibiri bigiye bitandukanye uwitwa Paul Muvunyi niwe muntu wa mbere babajije ibibazo biri ku rwego rudasanzwe n'undi niwe babajije ibibazo biri ku rwego rwa supreme biri ku rwego rw'ikirenga Tadeyo ntabwo yabajijwe ibibazo byinshi wenda uretse nkaho yabazwaga ibibazo runaka kaza we yunganira ariko ubundi uwitwa Paul Muvunyi niwe muntu bakubise ikintu kitwa igikweshe ni ibibazo bigiye bitandukanye hanyuma nawe aritereka afata ijambo aradutangariza ibyo ngiye kubabwira reka mpira hanga Rayon Sports yatangaje ko ku munota 24 w'umukino izakiramo APR FC abanyarwanda bazaba bari muri stade amahoro bazahagurukira icyarimwe bagakomera amashyi Perezida Paul Kagame bamushimira ko yahaye u Rwanda stade nziza iri ku rwego rwo hejuru ku mugabane wa Afrika icyo gikorwa cyo rwose reka mbanze nyibwira abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports bazaba bari kuri stade amahoro urumva abafana bazaba bari kuri stade amahoro mbanze mbarabure uretse abari kugura itike niba utaragura itike kandi nabwo uri mu mazi abira iby'amatike ndabigeraho mu kanya ariko reka nkubwire ngo ziri ku musozo itike za Rayon Sports na APR ziri mu marembera uyu munsi mu kanya saa sita z'ijoro itike ya bitatu iraza kuba yatumbagiye yabaye 5,000 none suri he uri he kutagura kudahaha haha itike hakiri kare wa muntu ibintu birakomeye cyane inyarugenge ibintu byakomeye haha itike abafana twese tuzatwikiye tuzagurukira rimwe ntabyo vuga ngo APR ntabyo vuga ngo abareyo uretse ko niyo APR batagurukaga gahuruka abareyo bonyine mana yanjye bazabahaje muri stade ariko kuko ari ugushimira umukuru w'igihugu ari ugushimira igikorwa remezo APR iragikiniramo Rayon Sports iragikiniramo umunyarwanda haberamo ibiterane haberamo ibitaramo twese tugomba kuzagurukira rimwe nk'abitsamuye amashyi ngo kacikaci tukabanza tugashimira His Excellency Paul Kagame mwenye rais bwana mukuru iki gikorwa iki kitabashwa yatwubakiye ku munota 24 uwo munota uzabaho uzabe wicaye uzaba ari ku munota 24 abazaba ari kuri kwemusinga uwo ni Faustin Mugenzi ndetse na Wasiri bazahita basaba stade duhaguruke match iri kugenda iba dukubita amashyi gusa bwa buvuze bwahagaze Rayon Sports yamenye ubuvuze ibihumbi 10 buza busanga ubwo APR fit ewa naho ubwo noneho tuzatumeze nk'abantu bageze muri za Misiri bageze hazaba hari urusaku rwinshi cyane Rayon Sports yemeje ko imaze guhabwa n'abaterankunga amafaranga agera kuri 50,000,000 yo kuyifasha kwitegura umukino w'ishyiraniro ifitanye na APR kuwa gatandatu aba baterankunga barimo abitwa Skol basanzwe bafitanye imikoranire harimo abitwa Forza harimo abitwa MySol harimo abitwa Momo Rwanda harimo abitwa Ikubire Roto harimo abitwa Action College harimo na Ingufu Jean abarimo bamwe bafatanya bikorwa bakunda umupira cyangwa se biyemeje kwinvestinga business zabo umupira w'amaguru nawe niba ugifite business ntago ari bafunga ushobora kuzuza nawe ukazana izindi miliyoni 10 zikaba 60,000 ukazana izindi miliyoni 20 zikiyongera Rayon Sports kugira ngo ikomeze yinjize kuko nayo si ukwinjiza amafaranga gusa iranayasohora kuko ikimbi ari twereka ibyo ngiye kubabwira ahangaha biratugaragariza ko si ukwinjiza amafaranga gusa baraza no kuyasohora Rayon Sports yahishuye ko miliyoni hafi 35 arizo zisabwa ku ikipe kugira ngo yemererwe kwakira umukino kuri stade amahoro ibi ni ibanga tutari tuzi ni ibanga rya Muvara Rayon Sports yamaze kubitereka hanze twese twatuzi ko ari 15 arizo zitangwa ariko
boba bicaye barabara bakora konti byose barabara basanga biragenda bigakabakaba muri miliyoni 35 z'amafaranga y'u Rwanda. Uri bibaza ngo babiteye bite muri ayo mafaranga? Haba harimo miliyoni 10 bishyura ngo bahabwe stade amahoro, hakaba harimo miliyoni 15 zitangwa kubijyanye no kunoza amajwi, hakaba harimo nanda agenda mu bitandukanye harimo umutekano na za ambulance nkungu kuri match ya APR na Rayon Sport. Hazaba hari aba steward abo bashinzwe umutekano barenga ijana muri iriya stade. Hari uburyo bw'itumanaho baba bari gukoresha baba bwishyuwe nabo ubwabo bakishyurwa kampani ikishyurwa, noneho hakaba hari na za ambulance zigomba gutwara abantu. Ntabwo bari ambulance ntabwo itwara umukinnyi gusa, yatwara umufana ashobora gufentinga, hashobora kuba impanuka muri stade, habakenewe imbangukira gutabara byibura zitari hasi y'eshanu hari kuri stade amahoro. Izo zose ziba zakodeshejwe, ayo mafaranga yose Rayon Sport ngo yayabaze irakarikiretinga isanga amafaranga ari kwenda akagwa muri miliyoni 35. Si ibyo gusa, Muvunyi Paul uyobora urwego rw'ikirenga rwa Rayon Sport yatangaje ko batarimo bubaka batari babona ikipe bifuza, kuko batipimira kuri APRFC banganya mu Rwanda gusa, ahubwo ko bareba ku rwego amakipe yo mu karere ariho. Umuyobozi yavuze ko bateganya kuzana abandi bakinnyi barimo abakina mu kibuga hagati ndetse na barutayizamu. Nubwo ngo uyu munsi wa none iyi kipe turi kubona yitwa kiri gutsinda imere n'abamakipe imikino ibaye icyenda itsinda, ntabwo bo ibahagije. Urumva, ntabwo ibahagije. Iyi kipe twe turi kubona ifite fore inganye top scorer wamaze abantu aperi uyu munsi ari kabiri gutitira bari gutitira. Iyi kipe ntabwo ihagije Paul Muvunyi. Ariko ngo ku isoko turasubira tuzana abamediateur abakasete abo bamajyari wabigiza shwi sefu ukeneye gukomeza ukaba uwo sefu wugarira agatsinda n'ibitego bitihise, ibintu birakomeye. Fore inganye ntabwo ihagije kuri atake. Twe turashaka Rayon Sport iri ku rwego rwa Afurika, iri ku rwego ikubita amakipe ya Afurika igakomeza ikajya mu mikino nyafurika mu matsinda, niba ari CAF Champions League akaba ari ya kipe irakubita ikinjirika ikabomora igakora icyo bita kubomoa bomoa ikabomora ikazamuka ikabiri hejuru iyo ngiyo mu matsinda. Iyi Rayon Sport banangi, iyi kipe yagunda kubibwira abantu nkabona sometimes ntago babyumva, nkabona sometimes birabaremereye, ariko iyi Rayon Sport tuzabona. Rayon Sport tugiye kubona izaba ari nshya. Niba Muvunyi we ugakubwira ngo ikipe nshaka ntabwo yari yuzura, kandi uyu munsi turuvuga ngo ikipe ihari uyu munsi iri kuduha ibyishimo igitondo n'ikigoroba, iri kutunezeza inatupa la ni hatari. Hanyuma akandi kantu k'agacya kazaba kuri uyu mukino twababwira ni uko MTN Momo umwe mu baterankunga ba umwe mu baterankunga ba bazaba bari gutera inkunga cyangwa se umwe mu bafatanyabikorwa bazaba bari kuri iyi match yamaze guhishura ko azatanga asaga miliyoni imwe izatangwa ku mufana wa Rayon Sport nuwa APR bazatera penaliti, bazahatana mu gutera penaliti, uzatsinda undi akamufata akamutereka pembeni niwe uzatwara iyo miliyoni. Abo mfite amakuru bazatera iyi penaliti harimo Rwarutabura na Rujugira. Icyo gikorwa kizaba ari icya MTN Momo, ibaze rwose uyu munsi niba Rwarutabura ari gukoreraho imyitozo, niba yagiye za Shyorongi akaba ari hari kwitoreza gutera penaliti, niba Rujugira ari hehe simbizi, ariko aba bombi nibo umwe muri bo azatsindira miliyoni. Rwose Rwarutabura
nushaka ejo uye mu nzovi turakwemereye ukorana na Rayon Sport imyitozo ya nyuma ba Academy ndiye bagufashe ba Andre Mazimaka bagufashe urekira miliyoni wayegukana ndabikwifurije pe ndabikwifurije ira miliyoni ndayikwifurije yitwa nde yitwa Rwarutabura niwe byibura nawe uvuga ati na fani ya Rayon Sport kuri derby nkingi ariko bizagusaba kuza utateretse micupa byano bya byo kuza bashyize micupa wari hamije ntabwo bizakunda kutera penalty niba uzabanza ukaza ugatera penalty ukabona ugasubira hanze ya stade ukicanyinga kuko kirazira ko Rwarutabura yaza kuri match ari kuvuga rukava mu kanwa aza rwose yabaye kiziga ubwo ro aramutse aje yabaye kiziga ashobora kuzabura ayo mahirwe yo gutera penalty ugasanga bafasha undi muntu kandi urumva ko harimo miliyoni y'amafaranga n'udufaranga tutari duke ni amafaranga menshi ubwo rero urasabwa urarikiwe kuzaba witeguye uri ready even more than ready than before. Hanyuma rero perezida w'urwego rw'ikirenga rwa Rayon Sport Muvunyi Paul yatangaje ko abantu barenga 35,000 ari bo bamaze kugura amatike y'umukino uzahuza Rayon Sport na APR FC kuwa gatandatu. Yavuze ko hari icyizere ko bitarenze kuri uyu wa gatanu amatike yose asigaye azaba yamaze kugurwa. Niba utaragura itike yawe uretse kuba mu kanya saa sita z'ijoro araza kuba agiye kuri 5 ari kuri 3 uyu munsi nyuma y'ejo match uzayumva kuri radio kuko n'uburyo bwo kuyerekana ku ma YouTube rwose ndabizi ko ntago bizaba byoroshye hazaba harimo close nini utazakora iyo bwabaga utazakora iyo bwabaga ngo agure itike ushatse wararuyiguze uyu munsi bizagurana kureba match bizagurana rwose kureba iyi match ngayo nkuko rero urumva ko Rayon Sport mu kijyanye n'ubucuruzi icyo ihagaze neza uko yinjiza amafaranga ariko nayo harayirarekura bava ahangaha rero baraza guhita bajya mu nama by'umwihariko itegura uyu mukino yihariye noneho yibanga aho tudahara aho tutareba aho tutumva baraza guhita bajya mu nama yabo yo gutegura niho baraza kwemereza prime izahabwa abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport kuwa gatandatu uyu munsi byari mu 500 ariko igitego ntabwo bari bakemeza ntabwo bari bakonfirima ngo igitego bimeze bite kuri iriya match niho bazabyemeza bavuga ngo igitego wenda ni mu 500 cyangwa ni 100 cyangwa ni 200 ubwo ibiganiro tuzakora ku munsi w'ejo basuye abakinnyi naho tuzaba duhari ibyo tuzaba duhari twebwe nka Pazo Pro TV mwaradukunze ni ukuri ntabwo tuzigera tubatengwa ibiganiro tuzabibagezaho tuzabibaha kugeza igihe muzavugira ngo ibiganiro biratwishe murekeraho ariko nzi ko ikintu cya mbere ari amakuru ntabwo bisigira bibarambira ekipe yari ikomeje imyitozo abakinnyi bose barari uritwa Omar Nyenge yaragarutse udari gusa ni Majaliwa na Charles Ball abandi bose bashyushye batuye bararicyaye ekipe iri muri primiri kwa muri hoteli yitwa hani kuva ejo kuva mu ijoro ry'ejo ukaenda ukagera ku munsi wo kuwa gatandatu bazaba bari kuba muri lokali ikipe iri kuba muri lokali bazayivamo basoje gukina match ya APR nibwo bazatabaye mu miryango yabo bazaba bafite ikiruhuko cy'iminsi 3 mu gihe cyose bazaba batsinze iriya derby ubwo izo ngizo nazo ni fununu ubwo rero ibiganiro n'itangazamakuru dore nuko bigenze ikivuyemo ibivuyemo ni ibyo ngibyo twaba tubabwiye urebye ko ahanini ni nabyo by'ingenzi ubwo icyo tutababwiye rwose mumenye ko ntareme cyari gifite icyo mwagombaga kumenya rwose ndumva mukimenye icyo twagombaga kubabwira rwose turakibabwiye ubwo rero ibindi byinshi bitandukanye turakomeza kubikurikirana kuko twebwe turahari ku bwanyu icyo musabwa ni iki sub post arakoze subscribe ho birakugora cyane like ku biganiro byose tumaze gukora terekaho like you liking ibitekerezo byanyu rero ni inyamibwa tuba tubihaye ikaze ibitekerezo byanyu mbikunda kubi mujye mugerageza rwose mwigore mwandike ubwo rero reka nkomeze mbifuze kugira ibihe byiza muryerwa n'ibiganiro bitandukanye Pazo
Pro TV ibategurira kandi kanabagezaho ntabwo bijya bihagarara. Reka nkomeza mbifuriza kugira ibihe byiza. Ciao ciao. Naho mu bindi biganiro.